Umugabo wanjye we, oya, umugabo wanjye abaye iki? Umugabo wanjye abaye iki? Kare mwari muri kumwe, chéri we, oya we, umugabo wanjye, oya we. Ntabwo ari byiza. Oya we, mana we, oya we, umugabo wanjye we, mana, ndakora iki? Mana we, ntwarira umugabo. Sisi. Ndakwinginze. Sisi, man, kanguka, man, ntabwo. Yangiye ngo mpamagare mu rugo koko, mana we, reka mu rugo bahamagare we. Chéri, chéri. Sisi. Oya we, ntabwo wabinkora, chéri, ndagukunda, chéri we. Umva, ntabwo iwe kamamagare mu rugo, njye guhamagara papa azanye imodoka. Hi guys, amazina yanjye ni Fabian, murabizi. Hanyuma rero tugiye kubakorera prank. Ariko mbere yuko mukora na prank, kugira ngo muyibone ukuntu imeze neza, ukuntu iba yaratuvunye, mbanze mukore sub kuri Television Zone TV, subscribers, comment, share na like. Hanyuma rero prank rero iravuga iti: uyu musore mureba afite umugore. Cyane rwose. Ivuge nawe. Okay, ni wa Alex wanyu. Ubu aka kanya gahunda tugiyemo ni iyo gukorera prank umugore wanjye. Murabona bisaba imvune, bro. Reba, kuba nemera ngatebeza mu ibokisa, nkambara urukweto rumwe, urundi nkarushyira goko, mana yanjye, bisaba umuteguro, ni ukuvunika. Rero itafari ryanyu rirakenewe. Turasaba mwebwe mudukurikira bo hakurya y'imipaka yacu, abaturanyi hepfo mu majyaruguru, mu majyepfo, ni ukuri kw'Imana, itafari ryanyu turarikeneye. Subscribe yawe, comment yawe, share and like, ibyo ngibyo ni inkunga ikomeye kuri wowe. Kuri Trend Zone TV. Cyane. Murakoze cyane. Ariko ikindi mbabwira, hari na filime zirimo zirasohoka nshyashya kuri Fabian Films, naho muhagere murebe ibyo arimo. Okay, twagiye rero, tugiye kuyikora tugaragaze ko yasinze, ko banamuroze. Dore ukuntu yambaye imyenda Cyane. imeze, ibintu byose murabibona. Dushaka kureba reaction y'umugore we ngo imeze gute, arakitinga gute, ibyo dushaka kureba. Sawa, cameraman, dukurikire tugende, mwana. Ase man, wagiye muri nkeya. Reka niyumwereze, ubundi amafaranga n'ibyo uyakorera. Manuka neza utaza guhimanga. Uretse, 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 uretse. Hari. Imvura yaguye, man, hari ututa uyu mugabo ra. Ariko wagenda nkanywera sha. Ariko man, njye nuko ndi inshuti yawe. Uva nkubwire. Njye ntabwo nasinze n'ikimenyimenyi, n'urukweto ndarufite sha. Umva. Tugende, man, wagiye. Ariko tugabanye inzoga wowe. Ariko ntwara gake, musore, ntwara gake, ntwara gake wanjye, nta kibazo, ntwara gake, chéri. Ah, mana we, chéri, nazanye urukweto. Ibi ni ibiki wambaye? Ninde si njyewe sha, bari bagiye kunyiba umupira wanjye n'ikariso, niyo mpamvu byagondetse gutya, ariko ndabishyuye, my love. Nuko musanze. Bébé, ibi ni ibiki? Naciye urukweto, dore n'urundi nguru. Wabaye iki? Ntacyo nabaye. Si ibintu Ni ukuri kumana. Mu izina rya Yesu, nese amasogisi? Chéri. Ubu noneho ubyutse hehe, ku buryo na boxer wayihindurije koko? Sogisi riri hehe? Dore musanze mu kabari yahiye. Chéri. Mu izina rya Dore ngiri. Si ni ubuzima we, mana we. Umva ko umugabo wanjye mubona muri kumwe, byagenze bite? Bazi se ibi biyoga ubundi uba uri kwirirwa? Mana Nakubwira. yanjye. Nakubwira, chéri, ariko ndagukunda. Ubundi se ni uku nguko mubana cyangwa hari ibindi? Bébé, ibi ni ibiki? Reba ukuntu wambaye umupira. Kandi uri kubireba nawe ucyuye. Nese inkweto ko wazikuyemo? Nje nzambaye ku kaboko, ku rutugu. Njye sinje nambaye urukweto n'isogisi naribitse. Ibi bintu utangiye ko atari byo koko, ubu se Nje uciye nambaye urukweto mu mukoko. Ubu se uciye? Chéri, ndagukunda. Yarashaka kubaza ikibazo uyu musore ko yari muzima, byagenze. Mana yo mu ijuru. Yego, dusoma agacupa pe, ndabyemera, ariko wowe urakabije mwana, urakabije. Uzamujyane kwa muganga. Chéri we, chéri we. Nese byagenze bite? Wamabunzi. Njye ikibazo ngiye mfite, wabaye iki kugira ngo bigende bityo? Oshi, wingwira mu izina rya Yesu. Oya, oya, baby, no we, chéri, oya we, oya we, umugabo wanjye we, oya, umugabo wanjye abaye iki? Umugabo wanjye abaye iki? Kare mwari muri kumwe, chéri we, oya we, umugabo wanjye, oya we, oya we, Mana we, oya we, umugabo wanjye we, Mana, ndakora iki? Mana we, ntwarira umugabo. Sisi. Ndakwinginze. Sisi, man, kanguka, man, ntabwo. Yangiye ngo mpamagare mu rugo. Mana we, reka mu rugo bahamagare we. Chéri, chéri, oya we, ntabwo wabinkora, chéri, ndagukunda, chéri we. Umva, ntabwo iwe, kamamagare mu rugo, njye guhamagara papa azanye imodoka. Iwe, oya we, ntabwo byashoboka, wowe urabizi, ni wowe mwari muri kumwe. Umugabo wanjye nagira ikintu Nanjye namusanze mu kabari. Chéri, Ntabwo mbizi chéri, uko. Ihangane, reka tujyane kwa muganga. Reka mpamagare iwe, oya, kamamagare we, reka mpamagare we. Ntabwo. Yesu we, Mana we, sino nimero k'indacamo, Mana yanjye. Sisi. Oya. Sisi. Oya, umugabo wanjye we, chéri, ndagukunda, chéri, ndagukunda we. Hamagara ambulance, hamagara ambulance. Reka hamagara ambulance. Harya imibare ni iyi iwe? Nahibutse we. 115. Yesu we, Mana we, reka mpamagare ko batari kumfata se. Mana we, chéri, oya. Wadusiga, man, ntabwo wadusiga. Umva, ambulance ntabwo iri kumfata, reka nongere. Chou, baby, oya, baby, mu izina rya Yesu. Ntabwo bibaho. Kamamagare, Mana we, baby, sha, oya, winsiga, winsiga. Allo, mwiriwe, twari tugize ikibazo, umuntu arandembanye, mwaje mukadufasha. Ya mwana, ntabwo wansiga njyenyine, mwana. Umva, mutebuke, murakoze. Chéri, chéri, bakupe, bakupe, akareka byari prank, ntabwo napfuye. Aya, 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 bakupe, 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 njyewe ntabwo napfuye, prank, ntabwo napfuye njyewe, reka, reka, impfa umugabo wawe, mpfa njyewe, aga hazapfa abandi. Ukuntu nk'uyu mutima wawe. Aya, hazapfa abandi. Abantu mungana gutya koko, baby, ibi bintu wabikora n'ikindi gihe n'undi munsi. Mbabara, ibintu ntuzajye kubinkorera, ndakwinginze. Baby. Baby, si biki. I love you, baby. Ndanakwanze. Baby. Vaho. Love, baby. Vaho. Noneho baranyica mu kanya. Ehe, ubu niri bunkoreho mu kanya ruze. Guys, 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 mwayibonye. Ibi ngibi biratuvuna. Icyo babwira mwana. Okay, mwakoze cyane kudutega amatwi mwese. Uyu ni wa mukunzi wanyu Alex. Murabona ko ibintu tuba turi gukora ntabwo biba bitworoheye kabisa. Bisaba gushyira ukubute, bisaba kwiyumvamo ikintu, ko ni ibintu aka kanya ushobora kundeba ukavuga ati: "Nkuriya muhungu noneho ni ibiki yikoze?" Ariko ibi byose ni impano zacu, kandi dushaka ko mudushyigikira mu gihe turi kugaragaza izi mpano zacu. Niba tubashyigizaho ibintu runaka, mutwereke ko mubikunze muri comment, subscribe, share and comment. Kuri televiziyo. Kuri Trend Zone TV. Murakoze cyane, guys. Kandi na mushuti wanjye abaganirizemo gakeya nk'isegonda. Murakoze cyane, mwakoze kudukurikira. Ciao, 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 ciao.